bafata urugendo bava muri Israeli baza berekeza muri Egiputa. Bageze muri Egiputa ntango abanyegiputa babakire neza. Yesu nashimwe cyane. Ntango abanyegiputa babakunze kuko icyambere bwari ubwoko bw'Imana, ikindi cya kabiri bari mu mugambi w'Imana, ikindi cya gatatu Imana yarabakundaga kuko n'abantu Imana yavuze kuva kera. Rero iyo uvuye aho Imana yagushakaga ukajya aho Imana itagushaka, usanga yo byinshi bigusharirira, usanga byinshi bitakuryohera, usanga byinshi bikubabaza, usanga byinshi bituma ubuzima bwawe buhangayika. Yesu nashimwe cyane. Bakiri muri Israeli nta kibazo bari bafite. Bari muri Israeli bari bafite amahoro, bari muri Israeli bari bafite umutuzo, bafite umutekano. Ariko bafata urugendo baza muri Egiputa bagira ngo wenda ubuzima buzagenda neza, bagira ngo wenda ubuzima buzabaryohera. Rero ubwo mwana wacu Yosefu atuyeyo, byanga byakunda natwe tuhagera ubuzima buzagenda neza. Yesu nashimwe cyane. Reka nanjye ngutangarize, nta mahoro yo muri Egiputa. Egiputa ndimo ndavuga ni ibyaha uhagazemo. Nta mahoro ari mu byaha. Yesu nashimwe cyane. Nta mahoro wabona mu byaha, nta mutuzo wabona uri mu byaha, nta mutekano wabona uri mu byaha. Icyo icyaha kikubyarira ni urupfu, ni ukurimbuka, ni ukuzapfa ukabora, ubuzima bwawe ntibwongere kwibukwa. Yesu nashimwe cyane. Ariko si Imana igushakaho, si na Imana igukeneyeho. Umva ikintu Imana igushakaho, guma mu mugambi w'Imana, guma ahantu Imana igushaka. Yesu nashimwe cyane. Kandi aleluya, icyaha kiragenda kigakura, kikagenda kikabyara, kikagenda umva mbese ugashiduka utangiye kugira mu rundi rwego utakekaga. Yesu nashimwe cyane. Baza muri Egiputa ntango bageze batekereza ko ubuzima bwabo buzahatakarira. Baza muri Egiputa ntango bageze batekereza ko nibagera muri Egiputa ubuzima buzabasharirira. Aho ibyo ntango bageze babitekereza. Ariko reka ngutangarize muntu unkurikiranye, nshuti y'Imana, Yesu icyagushakaho ni ukuva mu byaha. Nta mahoro ari mu byaha. Emera uve mu byaha, Yesu akugirire neza. Emera uve mu byaha, Yesu agutabaye kandi akurengere. Yesu nashimwe cyane. Ngo rero ngo bahageze, ngo barakomeza, ngo barabyara, ngo baragwira, baraguka, baba benshi. Reka nanjye ngutangarize, iyo urimo waguka ntango binezeza benshi, niyo urimo uraguka ntango benshi ariko bakwishimira. Yesu nashimwe cyane. Ngo abanyegiputa babonye ko Abisirayeli batangiye kwaguka, batangira kugira ubwoba mu mitima yabo. Ubu bwoko turabuze neza, ni ubwoko bwatoranyijwe, ni ubwoko butavumika, ni abantu b'Imana, turabizi neza ko ni abanyamugisha. Aba bantu nibakomeza kwaguka byanga byakunda, bazatubana benshi mu gihugu, bagende baguke, dushitwe twebwe igihugu cyacu bakituburijemo amahoro, cyangwa se bagidutane bongere bigendere kandi tugomba kubaprofitaho tukabakoresha. Yesu nashimwe cyane. Nta kindi rero, Yesu umwemerere agukure muri Egiputa uhagazemo. Uhagaze muri Egiputa, wagiye mu busambanyi ugira ngo bizakorohera, ugezemo amahoro urayabura, ugezemo biranga. Yesu nashimwe cyane. Ujya mu bujura ugira ngo bizagukundira, ugezemo biranga, ugezemo amahoro urayabura. Uravuga ati noneho ubwingibi byanze reka mpindure, nteka imitwe urayiteka biranga, amahoro urayabura. Reka ngutangarize, aho hose waburiye amahoro nta kindi njya kukubwira, ni Yesu wenyine. Ni Yesu wakumara inyota ufite, ni Yesu waguhereza amahoro, ni Yesu wakurengera, ni Yesu wagutabara. Atari Yesu wenyine nta kindi byakumarira. Yesu nashimwe cyane. Kandi aleluya, wagiye mu buraya uri umwe, none abana umaze kugira nawe ubwawe bamwe na bamwe ntango bazi. Aho byaye uyu munsi siho ubyara ejo. Abo ni abana urimo yagenda wagura ibyaha, urimo yagenda uhohotera, abarimo baragenda bagukomokaho. Yesu nashimwe cyane. Reka nkubwire mwene data, aho hantu uri nta mahoro wahabonera, aho hantu uri nta mutekano wahabonera. Atari kuri Yesu wenyine nta mahoro wabona. Aho uraye none siho urara ejo, aho wibye none siho wiba ejo. Ndabagenda basuhuje mwe dusangiye kwizera mwese, umwami wacu Yesu Kristo abahereza umugisha.
nongeye gushima Imana ko yongeye kutwongera umwanya nk'uyu nguyu kugira ngo twongere tuganire ku ijambo ry'Imana, kandi birakwiriye Yesu nabwo yongera abahereza umugisha mwebwe muduteze amatwi mwese murimo muratureba mudukurikirana ko bukeye no ko bwije. Imana igikomeza yongera imigisha. Reka tubanze dusenge. Mwami Yesu, ndongeye ndakunezerewe muri uyu mwanya wowe wongeye kumpagarika ahangaha kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana ibyahumetswe nawe. Gusabye imbaraga z'Umwuka Wera, kandi ijambo ugiye kunyuzamo ndagira ngo rihindure uryumva wese, rimuhe izindi mbaraga, rimubashishe kandi rimuneshereze. Ibyamurwanyaga, ibyamuneshaga byose bitsindwe mu izina rya Yesu Kristo binyuze mu ijambo ryawe. Ngaho Mwuka Wera nankoreho, ngiye nemeye ku igikoresho cyawe, ntaba ari njyewe ahubwo Mwuka Wera narangurure, maze izina ryawe rikomeze rishyirwe hejuru mu izina rya Yesu Kristo. Urakoze Yesu, amen. Ni ukuri nongeye kunezererwa Imana mu mutima ko yongeye kumpa umwanya wo guhagarara ahangaha kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana. Uyu munsi tugiye kuganira ku ijambo dusanga mu gitabo cya kabiri cyitwa KUVA. Igitabo cya Mose cya kabiri cyitwa KUVA. Turaganira ku gice cyaho cya mbere, turaza gusangamo ibintu bitatu bikigize. Ikintu cya mbere kikigize kugwira cyangwa se kwaguka. Icya kabiri kugirwa imbata. Icya gatatu kurwanywa. Ibyo ni byo bintu bitatu tugiye kuganiraho. Yesu akomeze abahereza umugisha. Ndawubasabiye mpagaze mu butware bw'ijambo ry'Imana. Reka dusome. Abisirayeli bagura muri Egiputa. Aya niyo mazina y'abana ba Isirayeli bagiye muri Egiputa bajyanye na Yakobo. Umuntu wese ajyana abo mu rugo rwe: Rubeni na Simiyoni na Lewi na Yuda na Isakari na Zebuluni na Benjamini na Dani na Nafutali na Gadi na Asheri. Abantu bose bakomotse mu rukingi rwa Yakobo bari 70. Yosefu yari asanzwe ari muri Egiputa. Yosefu apfana na bene se bose n'ab'icyo gihe bose. Abisiraheli barororoka, barabyara cyane, baragwira, barakomera cyane, buzura icyo gihugu. Tubwiye ngo amena. Umwami wa Egiputa atinya Abisiraheli, abagira imbata. Muri Egiputa hima undi mwami utarigeze kumenyekana, Yosefu. Abwira abantu bati: dore Abisiraheli bahindutse ubwoko buturuta ubwinshi, buturusha n'amaboko. Nimuze tubashakire ubwenge, be kugwira, nikazatuma bafatanya n'ababisha bacu, habaho intambara bakaturwanya, bakava mu gihugu cyacu. Nicyo cyatumye baha abo kubatwara ku buretwa ngo bababarishe imirimo iruhije, bubakire Farawo imidugudu yo guhunikamo Pitomu na Ramesesi. Ariko barushagaho kugwira no gukwira. Abanyegiputa banga Abisiraheli urunuka. Abanyegiputa bakoresha Abisiraheli agahato, bababarisha ubugingo bwabo uburetwa bw'agahato, uburetwa bw'urwondo n'amatafari n'ubundi bwose bwo mu gasozi. Uburetwa bwose babahatishaga. Ababyaza bategekwa guhohotera abahungu bavuka. Hariho ababyaza b'Abaheburayo kazi, umwe yitwaga Shifura, undi yitwa Puwa. Umwami wa Egiputa arababwira ati: nimubyaza Abaheburayo mukabona bicaye ku ntebe babyariraho, nihavuka umuhungu mujye mumuhotora, ariko naba umukobwa abeho. Maze abo babyaza bubaha Imana, ntibakora ibyo bategetswe n'umwami wa Egiputa, ahubwo bareka abahungu babaho. Umwami wa Egiputa ahamagaza abo babyaza, arababaza ati: ni iki cyatumye mukora mutyo mukareka abahungu bakabaho? Ababyaza basubiza Farawo bati:
ni uko abaheburayo batamera nk'abanyegiputakazi, kuko ari abanyembaraga bakabyara umubyaza atarabageraho. Imana igirira neza abo babyaza, ubwo bwoko buragwira burakomera cyane. Kandi kuko abo babyaza bubashye Imana ibaha urubyaro baba imiryango, Farawo ategeka abantu be bose ati, umuhungu uzajya avuka wese mujye mumujugunya mu ruzi, umukobwa uzavuka wese mujye mumureka abeho. Tuvuge ngo amen. Yesu nashimwe cyane. Dusomye amagambo atari makeya dusanze mu gice cya mbere cy'igitabo cya kabiri cya Mose cyitwa Kuva. Tugiye kuganira ku insanganyamatsiko zigera kuri 3. Iya mbere ni ukugwira cyangwa se kwaguka. Yesu nashimwe cyane. Iki cyari igihe cy'Abisiraheli, bavaga muri Isiraheli bajya muri Egiputa. Mvuga ijambo ryatubwiye ngo aya niyo mazina yabo y'abavaga muri Isiraheli berekeza muri Egiputa. Yesu nashimwe cyane. Na Yakobo umuntu wese ajyana abo mu rugo rwe. Kandi haleluya. Rero iki gihe ntango byari byoroshye, kubera ko bari bafite umuntu urimo mukuru wabo wari ubayoboye abajyana muri Egiputa. Yesu nashimwe cyane. Reka none ngutangarize ko ahantu ahagaze none ahangaha nuza kureba neza uraza gusanga utarahijyanye. Ubuzima uhagazemo none nuza kureba neza uraza gusanga hari gutagizemo uruhare. Imibereho ubayemo none uyu munsi wa none nuza kwitegereza neza uraza gusanga hari utagizemo uruhare. Rero hari nshaka kuvuga ku mbaraga z'abandi bantu bagufata bakakwerekeza ahandi hantu bagukuye hamwe cyangwa se bakujyana ahandi. Yesu nashimwe cyane. Aba bajyanye na Yakobo bava muri Isiraheli berekeza muri Egiputa, ariko bageze muri Egiputa ntango byababereye byiza, ntango byabahiriye. Yesu nashimwe cyane. Kandi Yosefu we yari asanzwe atuye muri Egiputa, yari asanzwe amenyereye muri Egiputa, ariko we ntango ubuzima bwe bwakomeje kugenda. Byaje kurangira ubuzima bwe awatakaje, ndetse ngo nabe bose bo mu rugo rwe bose bahatakariza ubuzima. Yesu nashimwe cyane. Reka none ngutangarize ko igihe cyo kugwira cyangwa se igihe cyo kwaguka, mu gihe uhagaze mu byaha, ntango bivuze ngo Yesu nashimwe cyane. Kandi ntango bivuze ko iyo urimo ukora ibyaha hari ibindi bigenda bivuka bigiye bitandukanye. Yesu nashimwe cyane. Utangira umwinzo go kumva ibintu byoroshye, ukumva ni ikintu uzakora utakigize kirekire cyane, ariko uko bukeye uko bwije bikarangira ikugize imbata, bikarangira bitagishoboka ko wabona imbaraga zikuvana. Kubera iki? Icyaha kigenda gikura uko bukeye nuko bwije. Yesu nashimwe cyane. Kandi ibyo ukuramo aho ngaho ntango wari uzi ko ariko bizagenda, nta nubwo wakekaga ko ariko byari kuzagenda. Ariko reka ngutangarize ko hari igihe cyo kumenya ahantu uhagaze no kumenya ubuzima uhagazemo kugira ngo uhindure ujya aho Imana igushaka. Yesu nashimwe cyane. Ababisirayeli ariko ibyo byose nta mahoro wabiboneramo. Yesu nashimwe cyane. Nanimo ndakubwira ukuntu uza mu cyaha uba uri umwe ubona ari ikintu kikoroheye, ariko uko umunsi uvuyeho undi ukaza bigenda byaguka bikagenda byaguka ugashiduka bigeze ku rwego utazabasha gushyikira, ugashiduka ugeze ku mwanya utazabasha gushyikira ngo ubashe kuba wamanuka wongere usubire kuri rwa rwego wari uriho. Nta wundi wakumanura kugeza ahandi wari uri, ni Yesu Kristo wenyine. Ariko icyo gusaba nta kindi, mwemerere. Kandi haleluya. Yesu nashimwe cyane. Yesu nashimwe cyane. Ni Yesu wenyine wakumara umubabaro. Ni Yesu wenyine wakumara intimba yo mu mutima. Ni Yesu wenyine wakongera kaguhaza amahoro yo mu mutima. Yesu nashimwe cyane. Umva ikindi kintu cya kabiri Abisiraheli bahuye nacyo. Kandi amen. Icya kabiri bahuye nacyo, bahuye n'ububata. Ujya mu kintu ubona cyoroshye kigatangira kikakubata kikakugira imbata.
ugashiduka ugeze ku rwego utazabona imbaraga zo kuguhindukiza ngo uve muri wa mwanya uri kuki wamaze kuba imbata y'icyo kintu uhagazemo, wamaze kuba imbata y'uwo mwanya uhagazemo, wamaze kuba imbata y'ubwo buzima uhagazemo, wamaze kuba imbata y'iyo mibereho uhagazemo, wamaze kuba imbata y'iminsi uhagazemo. Ariko reka ngutangarize, uyu munsi wa none, uyu mwanya wa none, hari izindi mbaraga za Yesu Kristo, hari izindi mbaraga z'umwami wacu ziri bukubature, ziza kugukurayo, ziza kugufata, zije kugira ngo zikubohore, zongere ziguterureyo. Kandi haleluya, maze zikuzane, zongere zikwegereza umusaba, zongere zikwegereza Imana, wongere ugirane ubusabane n'Imana, Imana nyine kugira imbabazi, wongere wakire ubundi butabazi, wongere wakire izindi mbaraga, wongere ugire ibihe byo gusenga, wongere ugire ibihe byo kubana n'Imana, ugire ibihe byo kongera kwegera Imana. Kandi haleluya, uyu munsi wa none ndi ku ijambo rivuga ngo Yesu yongere akubature. Kandi haleluya, Yesu nashimwe cyane. Ngo Abisirayeli ngo bamaze kuhagera, niko ijambo ry'Imana ryatubwiye, ngo barangije ngo baragenda baraguka, ngo bamaze kwaguka Abanyegiputa ngo barangire bati ariko ubundi aba bantu bagenda baguka ubundi ni iki twabakorera? Yesu nashimwe cyane. Reka nkubwire mwene data, Satani nta kindi kinagutekerereza uretse kukugira imbata. Satani nta wundi mugambi agufiteho uretse kukugira imbata muri ibyo bintu uhagazemo, kugira ngo ntuzabone amahoro, ntuzagire icyiza ubona, ntuzagire ubwiza ubona, ntuzagire aheza uzagera. Nta kindi Satani akugambiriyeho, ni icyo ngicyo. Ariko Yesu aje kuvuguruza, akubwira ngo araje yongera kwakiriza, aguheza izindi mbaraga, araje yongera guheza ubundi buzima. Wowe mwemerere, umwegere, mwemerere hafi yiwe, yongera gutabara, yongera kurengera, wakire ubutabazi mu izina rya Yesu. Kandi haleluya, Yesu nashimwe cyane. Abisirayeli barangije baragomeza biturira aho ngaho, babumva bari mu mahoro, nta kintu bibatwaye, bumva baratuje, nta kintu bibatwaye. Nawe niko muri iyi minsi bimeze. Urumva nta kibazo ufite, urumva urya ukaryama nta kibazo ufite, urambara ukaberwa rwose, watambuka abantu bose kuvuga ngo uraberewe. Ariko reka nkubwire, ntango uberewe. Satani arimo arakubeshya, Satani arimo aragushuka. Nta kuberwa utari mu buzima bw'Imana, nta kuberwa utari mu buzima bwa Yesu Kristo, nta kuberwa utari mu ruhande rw'Imana, nta kuberwa utari mu mwanya w'Imana. Icyo ngutangariza muri uwo mwanya, emera wegera Imana, maze urebe ngo urakira ubutabazi bw'Imana ku buzima bwawe, wongere wakire ubugingo, wakire ubuzima buzima, maze wakire kubana n'Imana iteka ryose mu izina rya Yesu. Yesu nashimwe cyane. Ndavugana nawe wa mubyeyi we, ndavugana nawe wa mukobwa we, ndavugana nawe wa mugabo we, ndavugana nawe wa musore we, ndavugana nawe uri muranyumva uherereye hose. Ndabizi abanteze amatwi n'abarimo barankurikirana muri benshi. Igihugu aherereyemo ari cyo cyose ntabwo ibyo mbyitayeho. Icyo ndimo ndagutangariza ni ukwakira Yesu Kristo mu buzima bwawe, Yesu akakurengera. Ni ukwemera Imana ikaba mu buzima bwawe, maze Yesu akakugira neza. Ibyo bintu byakubashe, ubwo busambanyi bwakubashe, ubwo buraya bwakubashe, Yesu nashimwe cyane. Reka ngutangarize, Yesu agufitiye imbabazi nyinshi. Yesu akeneye kugukiza, Yesu akeneye kukubohora, Yesu akeneye kongera kukubatura, ukaza ukamwegera, ukakira ubugingo bushyashya. Ubwo businzi bwakubashe, ubwo bujura bwakubashe, Yesu Kristo arakubaturayo, aragukurayo. Ndumva hari imbaraga z'Imana zongera kukubaturayo, zibuze kugufata. Mission ifite nta yindi, niyo gusenya ubwami bw'umwijima, niyo gusenya ubwami bwa Satani, niyo gutangariza abadukurikirana ko nta mahoro Satani atanga. Reka nongere mbatangarize yuko nta mahoro y'umunyabyaha, nta mahoro y'ibyaha, nta mahoro wabonera mu byaha, nta mutekano wabonera mu byaha. Yesu Kristo wenyine niwe waguheza amahoro, niwe waguheza izindi mbaraga, niwe wagutabara akakurengera kandi ukagira ubuzima bwiza. Yesu nashimwe cyane. Kandi haleluya, emera wizere, emera wizere, emera wizere, emera wizere. Ndarwana na karande zikurwanya, karande zakugize imbata, karande y'ubusinzi kugira imbata, karande y'uburayi kugira imbata, karande y'ubujuri kugira imbata, karande y'ububeshyi kugira imbata, karande yo guteka imitwe kugira imbata.
izo karande zose zo mu miryango, izo karande zose watewe n'abantu, izo karande zose zituruka mu bakurwanya, izo karande zose zituruka muri famiye zawe, ndazimenaguye mu izina rya Yesu Kristo. Ndohereza ijambo rizimenagura muri uyu mwanya, ndohereza ijambo ry'Imana rizimenagura. Mpagaze mu ijambo ry'Imana, ngo Abanyegiputa bajya umugambi, baravuga ati noneho abantu bakomeza kugwira cyane, bari kukomeza kwaguka cyane, reka tubafatire icyemezo. Reka ngutangarize, hari ibyemezo abadayimoni bagufatiye ariko ntango wabimenye. Hari ibyemezo Satani yagufatiye ariko ntango wabimenye. Hari ibyemezo abantu bagufatiye ariko ntango wabimenye. Hari ibyemezo isi yagufatiye ariko ntango wabimenye. Hari ibyemezo inshuti zagufatiye ariko ntango wabimenye. Hari ibyemezo imiryango yagufatiye ariko ntango wabimenye. Ariko ntitaye kuri ibyo byemezo byose bafashe, mpagaze mu butware bw'ijambo ry'Imana, ndatesha agaciro ibyo byemezo byose, ndatesha agaciro iyo myanzuro yose, ndatesha agaciro izo mbaraga zose, ndatesha agaciro ibyo bakwatiwe byose. Muri uyu mwanya ndatura ijambo rikubohora, ndatura ijambo riguhereza izindi mbaraga, ndatura ijambo riguhereza ubundi butware, ndatura ijambo riguhereza kongera kubaho. Reka nanjye ngutangarize, Satani yaragambiriye kupfa, Satani yaragambiriye kukenyuka, ariko umva ijambo ryongeye kuza ku buzima bwawe. Akira kuba mu izina rya Yesu Kristo, akira kuba mu izina rya Yesu Kristo, akira ubundi buzima, akira indi mibereho. Ni mu ijambo rivuga ngo baturwa, ni mu ijambo rikubatura, rikubatura aho wari uryamye, rikubatura aho wirirwaga, rikubatura mu buzima wari urimo, rikubatura mu mibereho wari urimo, rikubatura rigukureyo mu izina rya Yesu Kristo. Yesu nashimwe cyane kandi haleluya. Yesu wenyine ni utubatura, Yesu wenyine ni utubatura, Yesu wenyine ni utubatura. Emerera Imana, emerera Imana, emerera Imana ikubature. Yesu nashimwe cyane. Imana iburijemo imigambi yose bakurwanyaga, Imana iburijemo imigambi yose yabaguhigaga, Imana iburijemo imigambi yose yari yarakugize imbata. Imana irakubatuye, Imana igukuyeyo, Imana ikubohoyeyo. Ndumva hari imbaraga, ndumva hari imbaraga z'Uwiteka, ndumva hari imbaraga z'umusaraba, ndumva hari amavuta y'Imana, ndumva hari ubutware bw'Imana bukubaturayo, urabaturwayo, uravayo. Ndavugana n'imbaraga zakubase, ndavugana n'uburwayi bwakubase, ndavugana n'ubusinzi bwakubase, ndavugana n'uburaya bwakubase, ndavugana n'ubujura bwakubase. Urabaturwa, uravayo uhereye nonaha. Akira imbaraga zikubatura, akira imbaraga zigukura mu izina rya Yesu Kristo. Yesu nashimwe cyane kandi haleluya. Abanyegiputa bajya umugambi, ariko Imana ishimwe ko imigambi bajya batugira itagigerwaho. Reka ngutangarize, nubwo uri muri ubwo bubata, nubwo uri muri ibyo byaha, nubwo utuye muri Egiputa, Imana iragukunda, Yesu aragukunda. Nubwo ubuzima bwari bwo muri Egiputa, ariko Imana ikwitayeho. Umva icyatumye udapfa. Reka nanjye ngutangarize ko ijambo ryatubwiye ngo Yosefu n'abe bose ngo ubuzima bwabo bwarangiriye muri Egiputa, baguye aho ngaho. Reka nanjye ngutangarize, hari benshi bapfuye ureba kandi mwakurana mwabanaga mu byaha, baragenda basigara. Yesu nashimwe cyane. Uzi icyatumye Imana igusigaza? Ese kucyo utagiye? Ese kucyo utapfuye? Ese kucyo ukiriho? Nuko Imana igufite umugambi muzima, nuko Imana yiteguye kugira neza, nuko Imana yifuza kubatura, nuko Imana ishaka kuriza imigambi yose yakwanga. Yesu nashimwe cyane. Reka nongeye nkubwire, nubwo hari benshi baguye, nubwo hari benshi bapfuye, nubwo hari benshi batambutse, nubwo hari benshi bagiye, wowe nta kintu wabaye. Nyamara wakoranaga nabo, hari benshi mwibanaga barapfura sigara, hari benshi bakoranye uburaya barapfura sigara, hari benshi mwakoranye ubujura barapfura sigara, hari benshi mwatekanaga imitwe abo barapfura sigara. Kuba wasigaye nuko Imana igufite umugambi mwiza. Imana iziteguye kukurengera, Imana yiteguye kubaturayo uhereye none aha ngaha. Ndumva hari imbaraga zikubatura mu izina rya Yesu. Yesu nashimwe cyane kandi haleluya, kandi haleluya. Iyi nawe urabyibutse, wibutse ko hari abatambutse muri kumwe, wibutse ko hari abatambutse mwarakoranaga, wibutse ko hari abatambutse mwarabanaga, wibutse ko
benshi bakuye mu burwayi bugiye butandukanye, ariko wowe ugiye kwipimisha usanga uri muzima, usanga Imana iracyakurinze. Nicyo kiguzi watanga, nicyo kindi wahereza Imana. Reka ngo umwanya kwitekerezaho, ongera witekerezeho, ongera utekereze ku Mana. Urasanga hari ibintu Imana yakoze ku buzima bwawe, urasanga hari ibintu Imana yakoze ku buzima bwawe, urasanga hari ibintu Imana yakurinze, urasanga hari ibintu Imana yagukinze. Benshi barafunzwe baherayo, ariko wowe ntango wafunzwe, nta nicyo wabaye. Nuko Imana ikigufiteho umugambi, nuko Imana ikigukeneye, nuko Imana ikigushaka. Imana yagukoresha nawe mu izina rya Yesu Kristo. Nawe ukaza ugahagarara hano mpagaze, nawe ukamamaza Imana, ukamamaza ubwami bw'ijuru, ukamamaza izina rya Yesu Kristo, ugakoza Satani isoni, ukavuga aho Imana yagukuye, ukavuga ubuzima Imana igukuyemo. Akira guhamya mu izina rya Yesu Kristo, akira imbaraga zo guhamya. Imana igukura aho ngaho, uzi uteshe Satani agaciro, uzi usebye Satani, umenye amabanga yiwe, uvuge imikorere yiwe, uvuge ko nta n'amahoro atanga, kuko nawe wigeze ubona. Yesu nashimwe cyane. Twese ni Yesu watubatuye, twarabatuwe rwose mu mwami wacu Yesu. Reka nayo ngutangarize kandi haleluya, nongeye nibutse ko Yesu wenyine utubatura, nongeye nibutse ko Imana yonyine niyo itubatura. Haleluya, Imana yonyine iturengera. Yesu atakurengeye, Yesu atakubatuye, nta mwana w'umuntu wakubatura. Kandi haleluya, Yesu nashimwe cyane, Yesu nashimwe cyane. Yesu arakubatura. Ndanyeganyeza ubwo bwami bw'umwijima bwakubase, mpagaze mu butware bw'ijambo ry'Imana. Ubwo butware twarabuhawe. Abadayimoni nta burenganzira bafiteho, Satani nta burenganzira bafiteho, abaruzi nta burenganzira bafiteho. Imana yaduhaye ubutware bwo gutegeka ibyo byose, bwo kwirukana abadayimoni, bwo gukanagira inzoka ndetse na sikorupiyo, ibikwiyoberanyaho byose. Muri uyu mwanya Yesu agiye kwimenagura, maze nawe wakire imbabazi. Yesu agiye kwimenagura, maze nawe wakire ubutabazi mu izina rya Yesu Kristo. Kandi haleluya, yadutuye imitwaro, yaduhetamishaga, none tugenda twemye. Reka ngutangarize, iyo mitwaro wikoreye Yesu Kristo niwe wayigutura. Iyo mitwaro yakuvunnye Yesu wenyine wayigutura. Natwe hari imitwaro twari twikoreye itandukanye, yari yaraduhetamishije imigongo. Twagendaga twunamye, ntabwo twahagararaga. Ariko muri uyu mwanya dore ndahagaze ndemye, mpagaze mvuga Imana, mpagaze mvuga ubutware bw'Imana, mpagaze mvuga imbaraga z'Imana, mpagaze mvuga ubutware bw'Imana, mpagaze mvuga ineza y'Imana, mpagaze mvuga urukundo rw'Imana. Kubera iki? Yankuyeho imitwaro yamitamishaga yose, imaze kumvaho. Nakira imbaraga z'Imana, nakira ijambo ry'Imana, nakira ubwenge bw'Imana, nakira imbabazi z'Imana. Imana irangenderera, Imana inyuzuza ijambo ribohora, ijambo rifite imbaraga. Nijye nakubwira muri uyu mwanya, nawe Yesu Kristo arakubatura mu izina rya Yesu. Yesu nashimwe cyane, Yesu nashimwe cyane. Iyo mitwaro yaguhetamishije, uyu munsi wa none, uyu mwanya wa none, Yesu arayigukuraho. Uriteguye. Iyo mitwaro iragukurwaho. Iyo mitwaro y'uburwayi Yesu arayigukuraho. Iyo mitwaro y'ibibazo Yesu arayigukuraho. Iyo mitwaro y'ibigeragezo Yesu arayigukuraho. Wowe mwizere, akira ijambo, maze Yesu akugirire neza. Yesu nashimwe cyane. Nandimo nkubwira ijambo rikubatura, kandi amen. Umva ikindi cya gatatu Abisirayeli bahuriye nacyo, kurwanywa. Kandi haleluya, baragutse, bamaze kwaguka bibaviramo kubaviramo kurwanya cyane. Yesu nashimwe cyane. Reka nanjye ngutangarize, reba ibintu bikurwanya ukuntu bingana. Reba imiryango yawe ubwayo irakurwanya, reba abaturanyi bawe ubwabo barakurwanya, reba inshuti zawe
ubwawe zirakurwanya. Reba muri business yawe ukora harimo abakurwanya. Reba mu buzima utuyemo kandi nta nicyo ufite barimo barakurwanya. Reba ahantu ugenda hose uhura n'abakurwanya. Ariko muri uyu mwanya reka ngutangarize ijambo ry'Imana rivuga ngo abakurwanya bose ntango bazagushobora. Abakurwanya bose ntango bazakubasha. Abakurwanya bose ntango bazakunyeganyeza. Abakurwanya bose ntango bazagukubita hasi. Abakurwanya bose nta kintu bazagutwara kuko hari uburinzi bw'Imana. Hari ihema ry'Imana Imana iguteretsemo. Hari uburinzi bw'Imana Imana iguteretsemo. Niyo mpamvu nta kintu uzaba kuko Imana yiteguye kukurwanirira intambara izuzi n'izutazi. Imana yiteguye kukurwanirira. Yesu nashimwe cyane ngo muri iki gihugu cya Egiputa ngo hari abadamukazi b'ababyaza ngo b'Abaheburayokazi. Niko ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo aba Baheburayokazi ngo umwami yaramanutse Farawo bwiwe ngo arimanukira aza ku ivuriro. Reka nanjye ngutangarize, reba abanzi bawe bamanutse bakaza kuri tera ukoreraho. Reba abanzi bawe bamanutse bakaza mu buzima bwawe burayemo. Reba abanzi bawe bamanutse bakaza aho utuye. Reba abanzi bawe bamanutse bakaza aho ugenda nawe utambuka hose. Barahageze ariko imigambi bafite ntango izakugeraho. Niba barimo kukurwanyamo ntango bazabishobora kuko hari Imana yashyizeho uburinzi ku buzima bwawe yiteguye kukurengera. Ngo Farabya Abaheburayokazi ngo mbagitangaza mbatangarije kandi sinye na kashi ngaya mategeko nimwayarengaho ngo nzabahana. Ariko Imana ishimwa ko haleluya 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 hakani haleluya abadayimoni Yesu nashimwe cyane. Hari igihe bajya baza kuri misozi Satani abatumye ariko bagasanga Imana yahabatanze ya migambi bari bafite na bimwe bari biteguye gukora Imana ikayiburizamo nibe bigikoze. Uko niko Imana yongera ubuzima bwawe. Yesu nashimwe cyane. Abo badamu b'Abaheburayo ngo bavuga ati nta kibazo mwami ibyo tuzabikora. Ariko reka nongere ngutangarize ngo umwami arangije aritambukira yisubira mu gikingi arataha. We yicara ategereje ko byanga byakunda nta muhungu wo mu Isiraheli uzongera kuvuka. Yicara azi neza ko ateranya komite yose nyobozi ayitangariza amategeko avuye gutanga mu ivuriro ko nta Mwisiraheli w'umuhungu uzongera kuvuka. Ariko haleluya Yesu nashimwe cyane. Ariko ikintu cyantangaje Imana yacu ni nyemera reka mbabwire. Iyi Imana yacu ifite ubutwari reka mbabwire. Iyi Imana yacu ihagije kuri kw'Imana. Iyi Imana yacu igiturwanirira intambara izo tuzi n'izo tutazi. Yesu nashimwe cyane. Ngo barangije ngo Umuheburayokazi aratanga reka mbabwire Imana hari igiteza ibise kugira ngo ikoze abanzi bacu isoni. Yesu nashimwe cyane. Imana hari igiteza uburwayi kugira ngo ikoze abanzi bawe isoni. Imana hari igiteza ubukene kugira ngo umwanzi akurwe n'isoni. Imana hari igiteza intambara kugira ngo yigaragaze. Haleluya. Uwo mwanya ngo Umwisirayelikazi ngahita afatwa n'ibise ngibise byo kubyara ngaramanuka aza mu ivuriro. Ntango azi itangazo ryatanzwe, ntango azi ko navuka umugore buze gupfa. Ayo makuru ntayafite. Yesu nakimwe cyane. Reka niye gutangariza hari amakuru utazi y'abantu bakurwanya. Hari amakuru utazi y'umugambi Satani agufitiyeho ariko nta kintu azagutwara. Imana yacu irihagije. Imana yacu ni Imana y'umuhanga yarwaniriye Gideyoni mu ntambara. Imana yacu ni Imana y'umuhanga yarwaniriye Gideyoni mu ntambara. Reka ngutangarize iyi Imana yacu igiturwanira. Haleluya. Iyi Imana yacu igiturwanirira kandi Yesu nashimwe cyane. Ngo Umuheburayokazi garagije agarabaro ngaraza ajya ku gitanda cyo kubyarira kandi Yesu nashimwe cyane. Ariko Imana ishimwe ko ijya imanuka ikaza kuri tere ubwayo ikikorera. Umwana w'umuntu atabigizemo uruhare, imiryango itabigizemo uruhare, abantu batabigizemo uruhare, isi itabigizemo uruhare. Imana ikimanukira ikikorera. Umvije mu gutangaje ku buzima bwawe. Reka Imana muri mwangize yikorera ku buzima bwawe. Reka muri aka kanya Imana imanuka yizeye kuri tere. Ngo uyu Muheburayokazi ngaricara. Ariko Yesu nashimwe cyane. Gabandi barindiraga ko ngo baza kubabyaza. Niko Abanyegiputakazi niko babyaraga bo. Barindiraga ko bari buze kubabyaza. Ngariko ngo Umuheburayokazi sha ngo iyo yicaraga ku gitanda abyariraho ngo ako kanya igise cya mbere cyarakubitaga, icya kabiri kigakubita,
icya gatatu kigakubita, icya kane kigakubita, icya gatanu kigakubita, icya gatandatu kigakubita, icya karindwi kigakubita, icya munani kigakubita, kikaba cyerekeye ababyasatira ntabigenze ute mushyire ibyuma hafi bagira ngo kagiye kuba. Yesu nashimwe cyane. Ariko Imana yakiri hari Imana igereshka gatoya ngo abantu babanze bavuge, hari Imana igisa nk'ayicecetse kugira ngo abantu babanze bahwihwise. Iyo abantu bamaze guhwihwisa Imana iramanuka ikazi kikorera umbe ikintu cyanejeje ngo noneho gise cya munani ngima umuhera akazi ngo gisa nk'acyo kiba gicetse ngo abayiturije ageze ku gise cya 9 reka nanjye ngo utangarize ageze ku gise cya 9 ngakoka ngo bagiye bumva umwana ararishe, bumva umwana aratambutse, umwana ushimishije, umwana w'ibitamo, umwana w'ibigaho, umwana ufite imbaraga, umwana ufite ibiro. Ngababyaza akazi ubwabo nabo barumirwa batangazwa n'ibibaye. Kubera iki abayisirayelikazi abaheburayokazi bari mu mugambi w'Imana, umugambi Imana igufiteho nta mwana muntu uzawurwanya, umugambi Imana igufiteho nta muntu uzawurwanya, umugambi Imana igufiteho nta nshuti zizawurwanya, umugambi Imana igufiteho nta kintu uzaba. Reka nanjye ngutangarize uhagaze muri Egiputa nshuti yanjye, uri muri Egiputa, uri muri Egiputa y'uburaya, uri muri Egiputa y'ubusinzi, uri muri Egiputa y'ubujura, uri muri Egiputa y'ububeshyi. Reka ngutangarize aho hantu nta mahoro ahari, kandi igitumye ukiriho, igitumye ubona Imana yakurinda aho hose muri ibyo byose urimo muri aya manyanga yose wirirwamo, nuko Imana igufiteho umugambi, nuko Imana iteguye kugira neza. Reka nkubwire, urizeye, izere mu mutima Yesu akurenyera, izera mu mutima Yesu aragutabara, kandi ndimo ndumva hari imbaraga z'Imana ziri gutabare. Ndasoje. Yesu nashimwe cyane, Yesu nashimwe cyane. Nari ndimo mvuga ku bintu bitatu. Icyambere ni ukwagukira mu byaha ukabigwiriramo. Icya kabiri ni ukubimbata ukabimbata ibyo bintu utuyemo. Icya gatatu ni ukurwanya cyane, ariko ibyo byose kari bitatu ni wizera Yesu abigukuramo, nawe uza kugire neza aza gutabare. Ese urizeye mu mutima? Ese urumva wakiri ijambo? Ese urumva ijambo ahantu rigukuye ari hano rikugejeje? Kuko njye numva n'imbaraga z'Imana zigira hano zigukura zikajya naho zikugeza aho uherereye ku isi hose. Yesu nakubature, igihugu uherereye mu gihugu cyose Yesu nakubature. Yesu nagoreze ngiye gusenga nawe usenga. Iri ngiri ryari ijambo ryawe. Uyu ni umugambi wawe mwiza wo kugira ngo ubature ubwoko bwawe. Ni umugambi wawe mwiza wo kugira ngo abari barabaswe n'ubwami bw'umwijima uwabature baze mu mucyo. Umucyo ni wowe, kuko Kristo niwe mucyo. Ababyeyi bagiye kuza kugana baki, abasore bagiye kuza kugana baki, abagabo bagiye kuza kugana baki, abakobwa bagiye kuza kugana baki, abasaza n'abashaka bagiye kuza kugana bakire, inzego zose zigiye kuza zikugana zakire, ubakire mu izina rya Yesu Kristo. Yesu abeze umugisha. Shalom, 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 shalom.